kurusha amafaranga menshi akaza kubona akazi iyo babasha kuzibyaza umusaruro tugize Imana tubona igitego ku munota wa nyuma nubwo bitagenze neza kuri penaliti tuvamo ndebye ntabwo ari menshi yari ibasha ni menshi tubabasha dukore nka ka description gato kuri kirya gitego watsinze twabonaga bisa nkari mu kavuyo mu gitsinze ute tutubwire uhera ku mupira amasima ka yarateye kugera mu cyo gemeza ni ibintu tapfa gusobanura byari mu kavuyo yateye baro ngongana na gatiye gatiye ntiyabasha kuyifata neza subira inyuma ijya kwa Prosper Prosper igarura n'umutwe nanjye kuko nta garide wari urimo nahisaga nikinisha umutwe nsubiza inyuma kuko nta gadiya rurimo babuze ukuntu bayikuramo ni uko igitego cyagiyemo ariko tubonye igice cya kabiri musa nk'aho harimo akantu ka fatigue biranagenda na wenda n'uko shampiyona arangiye agahita hinjiramo igikombe cy'amahoro gukina matche zegeranye akantu k'umunaniro ko ntabwo kigeze kabera inzitizi abakinnyi urebye akantu k'umunaniro nako karimo matche zegeranye kandi twakoresheje ingufu nyinshi muri shampiyona kandi urabona dufite efektif nyayo abakinnyi urabona abakinnyi bamwe akenshi nibo bahoramo bakina mu kibuga navuga ko ari umunaniro akenshi kuko wabonye ko hari aho bigera tukazamuka hari bigera bikamanuka tukamanura ritme ubona ko ari umunaniro tubwire rero kuri transfer yawe ndi hanze ahangaha yo kujya muri ekipe ya pe turumva Ange yarasinye nyuma yo kutumvikana na Rayon Sports wowe uhagaze hehe ukuri kwawe nuko ibyo ngibyo nanjye byumva gutyo kuko mvuga na Rayon Sports nayibwiye tegereze icy'amahoro kirangire ubu nicyo ntegereje nikirangira nibwo muzumva banerekesha nta muntu wo muri APR mwigeze muganira ngo abe yaguha proposal ya Rayon Sports oya nta muntu turavuga Rayon Sports yo abo muri Rayon Sports muracyavugana muracyari in touch turavugana usibye ko rebye biruka kuvugana ku munsi mbabwirira uko ntege ngomba ndi gusuka zinga kuri Piska urebye ntabwo tubongera kuvugana hagati wabanje muri Rayon Sports ubushize duheruka usa nk'aho ugiye gusinya unaraho wagombaga kuza gusinyira ku makuru twari dufite uza kubabwira ko ari ibyo uri buze gutekerezaho kugira ngo kontre ndaba warayisinye ari nk'ibyo wabonye byakugonze cyangwa se warayemeye utegerera ko igikombe cy'amahoro kirangira hari ibyo tutumvikanyeho bikeya ariko ntabwo aba ari byinshi ngiye ntegereje ko icy'amahoro kirangira cyane kumvikana nayo nasinye ubundi iyo APR bakura amakuru akwerekezamo cyane ni ekipe ubona wayikinira ntacyo bigutwaye uvuye muri ekipe ya Rayon Sports mu Rwanda amakipe ari kuri top ni amakipe abiri ubona akomeye APR ni ekipe nziza nkeka ko naho ngiyemo nakina gusa ubu ngubu ndacyari muri Rayon Sports ibiganiro nibigenda neza ntibigendere amasezerano sawa amahirwe masa imbere yawe